Abakunzi ba Izere Media TV, ndabasuhuje. Wowe wamaze gukanda subscribe, ndagushimiye. Nawe utarayikanda, ushobora kuyikanda kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho. Ujye mwibuka gukanda kuri all, ibiganiro byacu bibe up to date. Ufunguye telefone yawe, ufunguye mashini yawe, uhita ubona ibiganiro byacu. Tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye, ibiganiro bishobora kugufasha kubaka urugo rwawe neza, ibiganiro byo kukugira inama. Mujye mudukurikira, muduhe izo comment, mukande like, mukande share, musangize n'abacuti banyu baba batabashije kubona ibi biganiro, kugira ngo nabo bunguke inama cyangwa se bamenye ibyo nawe ubwawe babashije kumenya. Uyu munsi rero, ingingo nyamukuru, turaganira ku kuntu ushobora kurongora umukobwa munini cyangwa se umukobwa muto. Burya umukobwa munini kumurongora biba bitandukanye n'uko warongora umukobwa muto. Akenshi abasore b'ubu basigaye bumva ko babona ko bashobora kurongora abakobwa baringaniye cyangwa se batoya. Ntabwo abasore bo bakunda kurongora abakobwa banini, kuko barabagora mu kubarongora, kubera ko biba bitandukanye no kurongora umukobwa mutoya. Ariko burya hari uko, hari position nshobora kukubwira utari uzi ushobora gukoresha ukaryoherwa n'umukobwa munini. Nawe birashoboka yuko mushobora kurongorana akakuryohera. Hari abatabizi yuko abakobwa banini ushobora kubarongora bikamera nk'abakobwa batoya, ariko birashoboka. Ariko byose biterwa na position ushobora kuba wakoresheje. Ntabwo rero abantu bose baba bazi kurongora kimwe. Hari abafite imboro ntoya, abafite nini. Ukibaza uti: "Se uriya mukobwa munini ko mureba, nshobora kumurongora gute? Niyo position namukoresha akaryoherwa kandi nanjye nkaryoherwa?" Izo position nizo ngiye kukubwira. Nakuzaniye position eshatu, uzikurikire uzumve neza n'uburyo ushobora kuzikoramo ukaryohereza umukobwa munini, kabone nubwo yaba afite ibibuno bya bindi bavuga ngo tetema, bya bindi agenda atetema nyine, afite ibibuno binini. Ubu abenshi muraje muhite mundeba ikijisho, mwumva ari njyewe wivuze. Ntabwo ari njyewe, njyewe ndaringaniye, ariko ntabwo mbizi, muzabibwira muri comment. Umukobwa munini, kugira ngo umurongore neza anyurwe, hari position ya mbere ushobora kumukoresha. Ushobora kumwicaza ku ntebe cyangwa se ukamuryamisha ku buriri mugiye gukora sex. Nyine urabizi, umuntu muba mwateguranye, muba mwaganiriye, mwakoze caresse zose zishoboka kugira ngo mubashe kuryoherwa n'igikorwa mugiyemo, cyane yuko wenda muba mwanagiteguye. Iyo wateguye igikorwa cyawe, atari ugupfa guhubuka ngo uhite ukora ibintu bitateguwe, uraryoherwa byanze bikunze. Rero urabanza ugategura uwo mukobwa munini, uko yaba ungana kose, uko yaba ari munini kose, urabanza ukamutegura bisanzwe nk'uko utegura abandi bakobwa, nk'uko utegura uwo mugiye gukorana imibonano mpuzabitsina. Urabanza ukamutegura, ukamukora caresse zose zishoboka. Wabona yatangiye kujya muri mood, ntabwo uhita ufata imboro yawe ngo uyishyiremo. Hari ukuntu ushobora kubigenza: uhita umuzamura akaguru kamwe ukagashyira hejuru, kubera yuko umukobwa munini aba afite bene hano hafatanye n'inyuma, ibibuno biba ari binini. Rero uramufata akaguru kamwe ukakazamura. Ushobora kugashyira ku rutugu cyangwa se ukagafasha ku kindi kintu runaka wateguye, ariko bikagaragara ko amaguru yatandukanye, igituba cye kikaza imbere. Wowe muhungu, ikintu ukora, uhita ujya imbere ukamwinjiramo wese. Umwinjiramo wese ni ukuvuga ko ujya imbere ukamwinjiramo wese. Ubwo nawe byanze bikunze uba washyuwe, imboro iba iri imbere, iba yafashe umurego. Ubundi warangiza, kubera yuko uba ureba igituba neza, ukuguru kumwe kuri hirya, ukundi kuri hino, ukamwinjiramo, ugatangira ukamunyaza. Warangiza ugacumita, ugakora ibintu byose uko ubishaka, uko ubyumva. Iyo position izafasha kukuryohereza iyo mibonano mpuzabitsina n'uwo mukobwa munini. Iyo position ushobora kugufasha. Hari n'indi position, hari noneho position yo kumuhenesha. Ak'inyuma murakazi, guhenesha. Umukobwa ashobora kunama, akunama wenda imbere y'igitanda, yishikamirije ku gitanda akunama, cyangwa se akunama no kuri matera. Ubundi warangiza ukegura bya bibuno bye. Bya bibuno bye bibyibushye, warangiza ku buryo uri bubone umwenge w'igituba neza, warangiza ugatangira ukarongora. Iyo position nayo ishobora kugufasha kurongora umukobwa munini neza bitakugoye. Hari n'indi position noneho mutari muzi yuko ishobora gufasha umuntu munini, umuntu nyine ubyibushye. Ariko izo position zose n'abakobwa bato barazikoresha, ariko noneho izo ngizo by'umwihariko umukobwa munini izo position wazimukoresheje ushobora kumunyaza, ushobora gukora mbese ibyo ushaka, hahandi uzagera ku marangamutima yawe, hahandi uzabasha kurangiza n'uwo mukobwa munini, yarangiza akarangiza. Iyindi position ushobora gukorera umukobwa munini, ushobora kurongoramo umukobwa munini kandi akanyurwa, nawe ukanyurwa, wowe mugabo, ushobora kuryama ku buriri bwawe, cyangwa se niba nta nubwo ufite ushobora kuryama hasi, warangiza wowe ukaryama. Urabona iyo umugabo ashaka imibonano mpuzabitsina, imboro iba yashyukwe, ihagaze, iri hejuru. Uraryama, wa mukobwa akaba ari we ukujya hejuru, akaba ari we uyicarira. Iyo yayicariye rero, wowe mugabo ugerageza uburyo ukora kugira ngo itavamo, umukobwa nawe akiyoroshya. Urabona umukobwa munini aba afite ibiro byinshi, agerageza kwiyoroshya ku buryo wowe mugabo uzaza umuzamukiramo, ugacumita neza bitakugoye, ukajya umuzamukiramo. Izo position eshatu uramutse uzikoreye neza umukobwa munini, hahandi ujya ubona abakobwa b'ibyuki beza banini ukavuga uti: "Se namuhera hehe? Namurongora gute?" Ushobora kumukunda ariko ukavuga uti: "Kubera wenda imbaraga nkeya mfite, ntabwo nshobora kumurongora ngo buryohereze, namukunda ejo akanyanga." Ushobora rero gukora izo position, ubundi rwose ukamurongora ku buryo uzaza wifuza kurongora umukobwa ubyibushye, umukobwa munini. Ngiye kubabwira rero nuko ushobora kurongora umukobwa unanutse cyangwa se umukobwa uri moyenne, uri mu rugero. Ubundi abakobwa bananutse cyangwa bari moyenne, uko wabarongora kose baranyurwa. Uko barongora, position yose wakoresha umukobwa unanutse cyangwa uri mu rugero, aranyurwa. Ariko kandi ikindi, nubwo banyurwa, kugira ngo uzamwemeze biragoye, kubera yuko abakobwa batoya ni abakobwa iyo mwageze muri icyo gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, wowe umuhungu bakurushaho kubishaka. Kwa kundi ukora ituru imwe ugatuza, ugaceceka, burya baba babishatse cyane, hahandi muzamurangiza ukabona niwe uhise ubishaka mbere. Umukobwa rero, position yose, umukobwa mutoya, position yose wamukoresha uramurongora rwose akanyurwa. Ariko iyo uzi neza technique zose twagiye tubabwira mu biganiro byacu n'ibindi muzagenda mwungukira mu biganiro byacu, position zose twarazibabwiye zose, iyo uzikurikije neza ukarongora umukobwa mutoya, rwose nta kabuza aranyurwa. Mwebwe rero mutari muzi uko mukoresha abakobwa babyibushye, uduposition mwajya mubakoresha bakanyurwa, wasanga bajya kumurongora akagenda avuga ati: "Uriya mugabo ntabwo azi kurongora kubera yuko arabyibushye, afite izo mbogamizi." Kandi nawe ntabwo uzi position ushobora kumukoresha, ntabwo uzi uburyo ushobora kubigenza kugira ngo umurongore anyurwe. Nizere ko wabyumvishije. Niba utajyaga uzikora, ujye uzimukora rwose. Niba ufite umugore ubyibushye, ujye umurongora neza rwose muri izo position, ntabwo azaguca inyuma, ntabwo azajya gushaka ababizi ngo babimukorere, muzubaka urugo rukomeye. Kandi nawe mukobwa, niba ushoboye kuvugana na mugenzi wawe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina, cyane yuko mujya kuyikorana ari uko mwizeranye, ari uko mumenyeranye, ugomba kubimubwira ukamuganiriza niba ubizi kumurusha. Niba wabonye kino kiganiro ukaba uzi ibyo byose twakubwiye, twakugejejeho, wamwegera ukabimubwira, akajya kuryohereza, mukajya murongorana mwese mwishimye, mukanyurwa, hanyuma muzaza mukumburana. Ibiganiro byacu ntagaruka. Wowe wamaze kukireba, nizeye ko wamaze gukanda subscribe. Nawe wayikanze, ndagushimiye cyane. Ibiganiro byacu nakagaruka.